Mwiriwe neza Banyarwanda, Banyarwandakazi mudukurikirana muri mu Rwanda ndetse n'ahandi hose, twongeye kugaruka tuganira ku buzima bw'imyororokere. Videwo zacu zatambutse twaganiye kuri byinshi bitandukanye, kandi benshi bagiye batwereka ko bishimye kandi basobanukiwe na byinshi twavuzeho muri comment zanyu, kandi hari benshi twagiye tujyana muduha n'ibisubizo, twabona ko mugenda mukurikira ubutumwa tugenda tubaha. Twaganiriye ku bijyanye n'ukwezi k'umugore, tuganira ku bijyanye n'imihango, ndetse tunasobanukirwa byinshi no ku bijyanye n'iminsi cyangwa se igihe cy'uburumbuke. Rero ubu ngubu tugiye kuganira ku bimenyetso biranga umukobwa cyangwa se umugore uri mu mihango, ndetse turebere hamwe n'isuku cyangwa se uko umukobwa uri mu mihango akwiye kwitwara, kuko imihango ntabwo ari igisebo cyangwa se uburwayi, ahubwo ni ikigaragaza ko umukobwa cyangwa se umugore cyangwa se umwangavu ageze mu gihe cy'ubukure, akwiye kwirinda no kwiyitaho kugira ngo abe atasama cyangwa se atware inda atateganyije. Rero ibimenyetso bigaragaza cyangwa se umukobwa agira mu gihe cy'imihango harimo kuba yagira ibishishi cyangwa se uduheri twinshi mu maso, akaba yababara mu nda cyangwa se mu kiziba cy'inda, akenshi bibangamira benshi usibye ko atari bose babasha kubigira. Ikindi kuba yacika intege, kubabara cyangwa se kumva afite iseseme, kuba yababara imoko cyangwa se amabere akabyimba, kumva abyimbye, kumva adashaka kurya, mbese ni ibimenyetso byinshi bigiye bitandukanye umukobwa uri mu mihango agira. Bityo rero umukobwa uyijyamo akaba yagira bimwe muri ibyo navuze haruguru cyangwa se n'ibindi biri ntavuze, ni byiza ko amenya ko bibaho kandi ari ibintu bisanzwe, akabasha kwihangana mu gihe bihari. Mu gihe atabasha kwihangana cyane cyane ku bantu baribwa mu nda, akaba yabasha gufata nk'ibinini mu gihe ubundi buryo byose bwanze, kuko hari benshi batugira inama y'uko mu gihe ubabara mu nda ushobora gukoresha amazi ashyushye, ukanywa amazi menshi mu gihe uri mu mihango, cyangwa se ukaba wakoresha akantu gashyushye cyangwa agatambaro gashyushye ukagashyira ku nda, nabyo bigabanya uburibwe, kuko buriya buribwe ikintu kibutera ni imisemburo iba yabaye myinshi mu mubiri yitwa prostaglandins mu rurimi rw'Icyongereza, kuko ariyo ituma nyababyeyi yegerana kugira ngo ya ngobyi yari yatangiye kwikora ibashe gusohoka tubone imihango. Rero niyo mpamvu bamwe bababara abandi ntibababare cyane, biterwa n'uko uwo musemburo wabashije kwikora ukaba ari mwinshi mu mubiri nyine, bitewe n'uko umuntu umwe n'undi batandukanye. Rero tugiye kurebera hamwe isuku igomba kuranga umukobwa mu gihe cy'imihango, akwiye uko akwiye kwiyitaho, agomba kugira isuku nyinshi kurenza ikindi gihe, akoga kenshi gashoboka, ndetse agahindura n'imyenda y'imbere cyangwa se udutambaro cyangwa se pads cyangwa kotegisi arimo gukoresha mu gihe kitarenze amasaha 4 kugera kuri 5, kugira ngo atabasha kugira infection. Rero isuku ikwiye kuranga umukobwa cyangwa se umwangavu uri mu mihango, agomba gukaraba amazi meza n'isabune, ariko isabune akaba atagomba kuyigeza mu nda ibyara, kuko yamugiraho ingaruka igatuma yakica mikorobe cyangwa se udusimba tuba mu nda ibyara dusanzwemo, cyangwa se pH irimo, ku buryo bishobora kumutera indwara. Rero icyiza yoga amazi meza y'akazuyazi mu gihe wenda ababara cyane, ariko mu gihe utayabonye nawe ashobora gukoresha amazi meza akaba ariyo yakoga, agakoresha n'isabune kugira ngo asukure ibice bigiye bitandukanye by'umubiri we, ariko ntayinjizemo imbere kuko ni bibi. Hanyuma agakoresha pad cyangwa se agakoresha cups, menstrual cups, cyangwa se agakoresha udutambaro mu gihe ibyo byose atabasha kubibona cyangwa afite ubushobozi bukeya, agatambaro akagakata neza akakamesa. Akakanika ku zuba, mikorobe zose zigapfa, akaba ariko akoresha mu gihe ibyo byose atabasha kubibona. Ariko kubibona nawe agomba gukoresha pad, akayikoresha mu gihe cy'amasaha ageze kuri 4 kugera kuri 5, yarangiza agahindura, akongera koga neza, akabona kwambara indi, hanyuma akanakoresha n'imyenda y'imbere cyangwa se amakariso asa neza yanitse yumye, mbese ku buryo atagira ikibazo. Harimo abagira ibibazo byo kwishima bigiye bitandukanye, ariko ibyo biba byatewe n'isuku nkeya. Rero umukobwa cyangwa se umwangavu uri mu mihango aba agomba kwita ku isuku ye y'imyanya ndangagitsina cyangwa se imyanya myibarukiro ye, kugira ngo atagira ikibazo gitandukanye kikaba cyamugiraho ingaruka, haba mu gihe cyo kubyara mu gihe abyifuje, mu gihe izo mikorobe zaba zazamutse zikagera muri nyababyeyi, mbese ibintu bigiye bitandukanye. Rero abakobwa, abangavu n'abamama twese twite ku isuku yacu mu gihe turi mu mihango, kugira ngo tuzajye tubasha kwiyitaho cyane, kimwe n'abasaza bacu nabo ntibakazajye babona umukobwa bagiye mu mihango cyangwa se wenda yitashije ngo babashe bamumwaze cyangwa se bamukomere, kuko ni ibintu bibaho kandi bikwiye ku mukobwa uri muzima cyangwa se ku mukobwa ufite umubiri we ukora neza. Rero ahubwo bakwiye kutwegera bakadufasha, ufite ubumenyi burenze kubwo njye mfite nk'umukobwa akanyegera akaba yambwira, ntibadutererane, kuko ari ibintu bigomba kubaho mu buzima kandi tugomba guhura nabyo twese nk'abakobwa. Rero ndabararikira gukomeza gukurikirana Jocare channel yacu, ko dukomeza kubagezaho ubutumwa bugiye butandukanye bw'ubuzima bw'imyororokere, ndetse tuzakomeza no kubaha ubundi, mbararikira no kuzakomeza gukurikirana video zizakurikira. Tuzaganira byimbitse ku bijyanye no kuringaniza urubyaro ndetse n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, ku buryo buri wese udukurikirana azabasha gusobanukirwa cyane ku buryo bwose dukoresha mu kuboneza urubyaro, bwaba uburyo burambye cyangwa se uburyo bw'igihe gitoya, ndetse n'indwara zose twandurira mu mibonano mpuzabitsina, bityo buri wese azakomeze kwirinda ariko azi izo ndwara n'uburyo agomba kuzirinda n'uko zigaragara, mu gihe yazigize abe yabasha kwegera ikigo nderabuzima cyangwa se ahantu bivuriza kwa muganga babe bamufasha. Rero ndabararikira kuzakomeza kudukurikirana. Utarasubscribinga kuri channel yacu yabikora hasi mbere yo kurangiza iyi video, cyangwa se waba warasubscribinze ukalikinga iyi video kugira ngo tuzakomeze kubaha video zigiye zitandukanye z'ubuzima bw'imyororokere. Murakoze.